Wari uzi ko ikinyobwa cya hibiscus gishobora kugira akamaro gakomeye ku buzima bwawe? Birashoboka ko wakinywaga utabizi. Uyu munsi ndifuza ko uzajya ukoresha hibiscus uzi n'icyo imarira ubuzima bwawe. Nk'uko rero mubimenyereye, muri kumwe na nutritionniste diététicienne Mukakayumba Anastasie. Uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku kimera cya hibiscus. Nk'uko mubibona hano mu mirima yacu, hibiscus irimo ubwoko butandukanye. Hari hibiscus ziba zimeze nk'indabyo, ariko hari na hibiscus yindi ariyo mubona turimo, hariyo duhinga, ari nayo tuza kuvuga uyu munsi, cyane yitwa hibiscus sabdarifa. Iki gihingwa rero cyakozweho ubushakashatsi bwinshi cyane ku bijyanye n'umumaro kimarira ubuzima bwacu. Ibi twabitekereje cyane kubera ko indwara nyinshi zigenda ziyongera, ariko kandi hari n'ibiribwa n'ibimera bitandukanye biba biri hafi yacu dushobora gukoresha, bigashobora gutuma dukumira indwara zitandukanye, ndetse tukanabasha gucunga neza igihe umuntu yamaze kuzirwara, kugira ngo ze kumuzahaza ngo zimugeze kure cyane. Igihingwa rero cya hibiscus gihingwa hano mu Rwanda, ndetse na Rapervanche iragihinga ku rwego runini cyane, aho duhinga ibirenze hegitari 10-15 kugira ngo tubashe guha abakiriya bacu ibinyobwa bimeze neza kandi twizeye. Rero tugiye kurebera hamwe muri aka kanya ibyiza byo gukoresha hibiscus ku buzima bwacu. Ubushakashatsi bwinshi bugaragaza ko ikimera cya hibiscus gikungahaye ku binyabutabire. Harimo ikinyabutabire cyitwa anthocyane, hari polyphenol n'amaflavonoide atandukanye afasha cyane ku buzima bw'umutima ndetse no gutembera kw'amaraso, bityo bigatuma hibiscus ari ikiribwa cyangwa se ikimera gikungahaye kuri ibyo binyabutabire. Gifasha cyane gukumira indwara z'umutima mu bwoko bwose, igafasha kandi abantu bamaze kurwara indwara y'umutima kugabanya umuvuduko w'amaraso. Hari umuvuduko wo hejuru ndetse n'uwo hasi. Ni ukuvuga iyo turimo gupima umuvuduko w'amaraso, hari umubare uza hejuru, nicyo bita tension systolique, n'umubare uza hasi mu mashini yacu ukaba witwa tension diastolique. Rero hari igihe usanga umuntu arwaye umuvuduko munini w'amaraso, wamupima ukabona igice cyo hejuru nicyo kizamuka cyane, umuvuduko wo hasi wo diastolique ntizamuka cyane. Rero hibiscus usanga ifasha ku bantu batandukanye, waba ugira umuvuduko wo hejuru n'uwo hasi uzamuka cyane, cyangwa se ugasanga uwo hejuru uzamutse cyane, uwo hasi ari muzima, cyangwa uwo hasi uri hejuru cyane, uwo hejuru ari muzima. Ibyo byose hibiscus ibyitwaramo neza, ikagufasha ikurikije ikibazo yasanze ufite. Hibiscus kandi ituma amaraso atembera neza mu mubiri, kuko ituma imiyoboro y'amaraso yaguka, igatuma amaraso atambuka bitayagoye, bityo bigatuma abasha kugera mu bice byose by'umubiri wacu. Undi mumaro wa hibiscus ni uko ifasha cyane mu kugabanya ibinure mu maraso, cyane cyane ibinure bya cholesterol mbi, ndetse ikazamura cholesterol nziza mu maraso. Hari igihe waba waragiye kwa muganga bakakwereka ko ibinure byawe byo mu maraso ibibi biri hejuru, mu gihe ibyiza biri hasi cyane. Hibiscus rero kuyikoresha régulièrement mu buzima bwawe, usanga igufasha kuzamura ku gipimo cyiza cholesterol nziza, hanyuma ibinure nabyo bibi bikagabanuka. Ifasha kandi no kugabanya igipimo cya triglyceride mu mubiri igihe kizamuka cyane. Ni ikinyobwa gikwiriye kuba ku meza yawe buri munsi, kugira ngo kibashe kugufasha ku buzima bw'umutima. Ikindi nanone ubushakashatsi bwagaragaje ni uko yunganira cyane abantu barwaye diabete, igafasha
bigafasha kugabanya isukari. Aha ngaha dusaba abakoresha imiti igabanya isukari mu maraso kubiganira na muganga kugira ngo amenye ko icyo kinyobwa gihari. Igihe isukari yagabanuka cyane, muganga ashobora kugabanya umuti cyangwa se akanawuhagarika bitewe n'uburyo abona umurwayi agenda amera neza. Rero niba hibiscus ishobora kunganira umuntu urwaye, izarushaho gufasha umuntu wifuza gukumira. Ikindi nanone hibiscus ifasha ni ugutuma bagiteri zo mu mara ziba ku gipimo cyiza. Mu mara yacu habamo umubare munini cyane, miliyari nyinshi za bagiteri. Rero hibiscus ituma umubare wa bagiteri zidufasha gukora kugira ngo amara yacu akore neza zirushaho kuba ku gipimo gikwiriye mu mara, bityo bigatuma umubiri wacu ubasha kurwanya inflammation ndetse ukongera n'ubudahangarwa. Ikindi nanone irinda kubyimba mu nda, ikanatuma digestion yihuta. Irinda kandi umworohera wo mu mara, igatuma bariyeri yo mu mara ikomera, ntitume amabagiteri cyangwa se n'ibindi binyabutabire bidakwiye kujya mu maraso bikumirwa, maze mu maraso hakinjiramo ibikwiriye kujyamo. Icyo nicyo bita kugabanya permeabilité intestinale. Iyo intestine zacu ziri permeable cyane, zituma hari molekile cyangwa se n'ibinyabutabire bitakagombye kujya mu maraso bikajyamo, bityo bigashobora guteza inflammation, bikongera amareriji ndetse bigatuma n'indwara za autoimmune ziyongera. Hibiscus rero iradufasha cyane ku buzima bwacu. Ikindi, iyo amara akora neza bituma n'ubwonko bwacu bukora neza, tugatekereza neza. Icyo ni ikintu gikomeye cyane ku buzima bwa muntu. Turebye twakwita hibiscus ko ifite akamaro ko gukora nka probiotique, kandi akaba ari probiotique y'umwimerere idashobora no kugira ingaruka izo arizo zose ku buzima bwacu igihe twayikoresheje neza. Ikindi nanone hibiscus izwiho nuko ibasha kongera amaraso mu mubiri, ikongera vitamine C, ikongera na za polyphenol. Ibyo byose bigatuma hibiscus irinda no gusaza imburagihe, igatuma umuntu ashobora gukereza ibihe byo kwangirika k'uturemangingo twe, twa turemangingo dushobora gutuma umuntu agaragara ko yashaje kandi agasaza imburagihe. Rero hibiscus ni ikinyobwa cyiza, iyo ugikoresha buri gihe gishobora gutuma ugira imyaka myinshi ariko kandi ukigaragara ko ubuzima bwawe bumeze neza. Nibwira ko nta muntu utishimira icyo kintu, kuba wagira imyaka 50 ariko ugaragara nk'umuntu w'imyaka 80. Umuntu wese ukubonye, uwo mwiganye agatangira gutangara ati mbenge we ko washaje. Ibyo bintu ntekereza ko umuntu ubibwiwe bitamugwa neza. Ikindi nanone hibiscus ikora ni ukugabanya icyo bita syndrome métabolique. Aha hibiscus ifasha umubiri gukoresha neza insuline, igafasha kandi gutuma metabolisme y'ibinure igenda neza mu mubiri. Ikindi nanone ituma digestion muri rusange igenda neza. Mwabyumvishe rero umumaro wa hibiscus ku mubiri wacu. Aha nanone sinibagirwe ikijyanye nuko igabanya ibiro, ifasha kugabanya ibiro buhoro buhoro, cyane cyane igufasha kugabanya ibinure byo kunda. Ntabwo yonyine ubwayo yihagije, ikenera ko hari n'izindi ngamba ufata kugira ngo ibiro bibashe kugabanuka, ariko irafasha cyane mu kugabanya ibiro, bikagenda bigabanuka buke buke, cyane cyane igabanya ibinure byo kunda. Ushobora kwibaza utese hibiscus umuntu yayinywa igihe kingana iki? Hibiscus ni ikinyobwa umuntu ashobora kunywa ubuzima bwe bwose, igihe ubuzima bwe bukimwemerera, igihe nta contre indication zihari.
ushobora kukinywa ubuzima bwawe bwose. Wanavuga kandi utese ibiskisi nayitegura gute? Ibiskisi rero tugendere hamwe turebe uburyo twategura neza ibiskisi maze ikatugirira umumaro uko bikwiriye. Hari abantu benshi bayinywa ntibabone umumaro nk'uko turimo kuwuvuga bitewe n'uko batayitegura uko bikwiriye. Ibiskisi rero umuntu uko ayitegura, afata indabyo zumye, ugafata ikiyiko kimwe kinini kugeza ku biyiko bibiri binini, tubijyanye mu magarama ni hagati y'igarama imwe n'igice n'amagarama 3. Hanyuma tugashyira mu mazi ashyushye. Amazi ashyushye agomba kuba ari mu gikoresho cy'ikirahure cyangwa se kibumba cyangwa ikindi gikoresho gishobora kitura hasi kikameneka. Ntago ibiskisi bayitegurira mu bikoresho bya plastike. Hanyuma ugasukamo amazi ashyushye, ugapfundikira, ukabireka bikamarana nibura iminota 60. Hanyuma ukayungurura, hanyuma ukanywa. Ushobora kunywa amatasi 2 kugeza kuri 3, nimwe wayinywa. Kugeza kuri 3 akenshi na kenshi ni ku bantu barwaye umuvuduko munini w'amaraso cyangwa bafite ibinure byinshi mu maraso. Iyo ibiskisi rero ushobora kuyinywa igikombe cya mbere mu gitondo, ikindi ukakinywa mu masaa 5, ikindi ukakinywa hagati ya saa 9 na saa 10, cyangwa se ukakinywa nimugoroba ariko ku masaha adakuze cyane, kuko ibiskisi iri diuretique ituma umuntu ashobora kujya gukora pipi cyane kubera ko igabanya amazi mu mubiri. Inafasha cyane ba bantu bakunda kugira ibirenge bibyimba, donc bafite amahedeme, ibiskisi irabafasha cyane. Rero ushobora kunywa igikombe kimwe kugeza kuri 3 bitewe n'icyo uyitezeho, bitewe n'ikibazo ushaka gukemura. Ni ikinyobwa rero cyiza cyane abantu bakwiriye gutangira kwinjiza mu buzima bwabo bwa buri munsi. Rero nuko nguko bayitegura. Uko uyitindije muri ya mazi kandi ipfundikiye, niko ibinyabutabire twavuze haruguru birushaho kuva muri za ndabyo zumye bikajya mu mazi, maze ugikoresha akabasha guprofita koko zangira akamaro ziri muri za ndabyo zumishije za ibiskisi. Hari rero abantu batagomba gukoresha ibiskisi, nubwo ari nziza ntabwo abantu bose bayemerewe. Mu bantu batayemerewe harimo abagore batwite n'abonsa, harimo abantu bari ku miti igabanya isukari mu maraso. Igihe uwo muntu agiye kuyikoresha ni byiza cyane yuko abivugana n'umuganga we, bitewe n'uko ishobora kugabanya isukari cyane, waba utabimenye ukaba yakujyana mu kibazo cya hypoglycemie. Iyo bivuganye na muganga rero amenya uko abyitwaramo n'uburyo akugira inama. Abandi batagomba kuyikoresha ni abantu bafite imiti y'umuvuduko, donc igabanya umuvuduko munini w'amaraso. Abo bantu nabo bagomba kubyitondera, buri gihe nyine ubiganira na muganga wawe. Abandi ni abantu barwaye indwara zituma bafata imiti ituma amaraso atavura. Abo nabo bagomba kwitondera gukoresha ibiskisi, kuko ibiskisi ituma amaraso yoroha hakihuta. Icyo gihe rero iyo usanzwe ufata iyo miti n'ubundi ikora ako kazi ukongeraho ibiskisi, ushobora kongera ya gisiyo yo gutuma amaraso aba fluide cyane, bikaba nanone atari byiza. Abandi batabyemerewe ni abantu batayemerewe, ni abantu bagira allergie ku biribwa n'ibimera byo mu muryango ibiskisi barizwamo, ari wo muryango w'ibwo bita malvacées. Les malvacées dusangamo na gombo, dusangamo na mabiskisi y'ubwoko butandukanye. Rero abantu bagira allergie ku bimera byo muri uwo muryango bagomba kwirinda gukoresha ibiskisi. Abandi ni abantu bafite umuvuduko uri hasi. Niba tubonye ko ibiskisi ishobora kumanura umuvuduko w'amaraso, ni byiza cyane niba usanzwe ugira umuvuduko w'amaraso uri hasi cyane kudakoresha ibiskisi. Nituvuga umuvuduko w'amaraso uri hasi cyane, ni nko gusanga umuntu afite umubare wo hejuru
ari 90, uwo hasi ari 60. Bene uwo muntu aba afite umuvuduko w'amaraso uri hasi cyane. Iyo akoresheje ibisikisi ishobora gutuma umanuka cyane, agatangira gucika intege, kumva afite isereri, kuba yaruka, akagubwa nabi, agacika intege, concentration ikagabanuka. Ntabwo bivuze ko ubwo ibisikisi ari mbi, ahubwo mbere yo kuyikoresha ugomba no gupima uwo muvuduko ukareba uko umeze. Ushobora no kuba wikundira ibisikisi ariko ufite n'umuvuduko uri hasi. Icyo gihe ugirwa inama yo gushyiramo ibindi bintu muri ibisikisi bishobora gutuma bisanzwe bizamura tension mu buryo bw'umwimerere. Aha ngaha twavuga nk'uko umuntu ashobora gushyiramo romare, icyo abantu benshi bakunda kwita teyi, ushobora kuyongeramo, ushobora kongera muri ibisikisi tangawize, uretse no kuyongerera uburyohe, ariko icyo gihe wa muntu ufite ipotansiyo ashobora nawe kuyiprofita nta bwoba afite. Ya ibisikisi yacu rero ushobora kuyongerera uburyohe uyongeramo indimu. Ushobora gufata ji ya ibisikisi, ikirahure ugakatiramo akadimu gakase neza ku buryo bw'uruziga. Ushobora gushyiramo oranje wakase neza, ushobora gushyiramo ginger, ushobora gushyiramo mante n'ibindi birungo bihumuza ibinyobwa. Ibisikisi rero ni ikinyobwa cyiza ushobora kunywa, ugashobora kukinywa gishyushye cyangwa se ukakinywa gihoze. Ushobora kuyinywa ari ji cyangwa se ukayinywa ari icyayi. Uretse kandi kuba yakorwamo amaji, nanone ziriya ndabyo mbisi za ibisikisi zishobora no gukorwamo konfitire. Ni konfitire iryoha cyane. Rero ndizera ko umaze kumva akamaro ka ibisikisi, nkubwira ko mu Rwanda ihingwa rwose, turayihinga cyane kandi n'Abanyarwanda batangiye kuyitabira. Nk'uko mubibona kuri aya mafoto, barayikunda kandi barayikoresha cyane. Ni ikinyobwa, ni ikimera gitegurwa ku buryo umuntu wese yakigondera. Rero tugihe umwanya mu binyobwa dukoresha buri munsi, kuko uretse kuba kimara inyota, mwumvishije n'imimaro yacyo mu buzima. Rero ubasha kukigura, ntabwo gihenda. Ushobora kukigura ku buryo butandukanye. Ushobora gukoresha icyayi, ushobora gukoresha ji, ushobora no gukoresha konfitire ya ibisikisi. Rero ndizera yuko uyu munsi urushijeho gusobanukirwa akamaro ka ibisikisi. Wayinywaga wenda kuko wumva iryoshye, ariko noneho uzarushaho kuyinywa kuko uzaba wamenye n'icyo ikora mu buzima bwawe bwa buri munsi. Wumvishije rero iki kiganiro, ushobora kutwandikira muri komanteri ukatubwira, ukadusangiza wowe wayinywaga gute, ese wayibonaga gute, ese aho ntiwajyaga witiranya ibisikisi iyi ngiyi twavuze, ibisikisi sabudarifa na ibisikisi z'indabyo zisanzwe. Mbese ntabwo watekerezaga kujya uca ziriya ndabyo akaba arizo ukoresha. Ni iyi ngiyi rero uri kureba hano ku mafoto, niyo ikora iyo mirimo yose twabonye. Rero nk'uko mubimenyereye muri La Pervenche, kukubona ufite ubuzima burushijeho kuba bwiza niyo ntego yacu. Mujye mukomeza mubane natwe mu biganiro bitwigisha kumenya uburyo tugomba kurya no kunywa ibinyobwa byiza n'ibiribwa byiza bitugirira akamaro, bigatuma twongera ubuzima ku myaka.